Trakumva. Prišu Uriba Sogogo. Uriba Sogogo. Evo, šta, moko baš da ovo vam djeba Sogogo kaži. Oooo. Ariko abasore ba kamerini baransekeje foa. Arimo abavandimwe ba mukanzo mukanya bari barimo baririmba ati l'Egypte da la sauce, le Ghana da la sauce, le Senegal da la sauce. Ati bazishyize mu isosi. Arajye araterateranye barabizana nk'ibiryo nk'ibiryo by'intare. Ati intare irahaze rero reka itahane igikombe. So ino wana kubazi kuriri manga ha. Aha, kutungo bugufi. Smart design, iwabo w'ibisubizo. Ngwa ngata. Kyonzi nuko. Atabaye kapteni Mukanjo. Hai bas. Ikipe y'igihugu ya Misiri kamaze kuyambika umudari wo ku mwanya wa kabiri. Kameruni kimwe, ikipe y'igihugu ya Misiri kimwe. Ijutawa Benjamin Mukanjo baravufata babwira abanyakameruni baramubwira bati nutujye kura tuzapfa, imfubyi rero zirekuye zashwiragira. Fata umupira abwira Misiri arayibwira ati fundi niyo wayiha umufuka w'ibigori. Na narimwe ushobora kuzahinduka dendo. Umupira umunyezame Samuel Hadary ahindukira urushundura ruri kubyina Koti Tey, ahindukira urushundura bari kurucuranga shoti nikora nkuru. Abwira abanyakameruni arababwira ati nzabahorera. Umunota gusa wa 58 urahagije. Kameruni kimwe, ikipe y'igihugu ya Misiri kimwe. Aho ngaho rero ikipe y'igihugu ya Misiri ndetse na Kameruni bari banganyije igitego kimwe kuri kimwe. Match isubiye bubisi. Vincent Aboubakar yinjiye mu kibuga ku munota 46 asimbuye umusore Ndipe Tambe, hanyuma aza kuza guhemukira cyane ikipe y'igihugu ya Misiri. Iri ni izina riri kuririmbwa Yaounde. Vincent Aboubakar ku munota wa 90 aza gutsinda igitego giyesheje Kameruni igikombe cya Afurika 2017. Aboubakar ari imbere zamu, reka turebe Aboubakar isho Smart design, iwabo w'ibisubizo. Fata umupira abasore b'ikipe y'igihugu ya Kameruni baravuga bati kabiri gatatu mu rugo rw'umugabo. Ibi byakitwa agasuzuguro. Fata umupira ariya kabiri gatatu cyangirange pensa abwira abanyakameruni arababwira ati nzabahorera. Umunota gusa wa 58 urahagije. Kameruni kimwe. Fata umupira ari abanyamisiri bawishyirira muri kona, barazamuka abanyakameruni bahamagara abakurambere baravuga bati ngwino. Fata umupira ari abawutereka ku mutwe wa Nikola Nkuru. Umuyoboro wa telefone zigezweho. Benjamin Mukanjo baravufata babwira abanyakameruni baramubwira bati nutujye kura tuzapfa, imfu rinini isho umuyoboro wa telefone zigezweho. Aba banyamisiri fata umupira ari abacangirangi babwira ikipe y'igihugu ya Kameruni bara
barayibwira bati turagukubita tugusubire fato mupira trezagaye tera ku mupira kwa Mujarari Saidi bacho becheru musore Muhammedarinini arazamuka neza cyane ariya umupira aragenda areba Fabrice Joseph Ondoa umugeza mu ikipe cy'igwa Kameruni aramubwira ati turiya shot go Muhammed Jari niravuga ati nimushaka mugende mugarure Samuelito mugende muzane Songo mugende mugarure Rigobel mugende muzane byose mutekano shot Muhammed Jari nini pira mune muri imbere bavuga reka turebe aragenda neza ariya shaka Benjamin Mukanja ari kumupira biranga Bira mwangira neza cyane Benjamin Mukanjo ku minota 85:86 Bira cyari igitego kimwe kuri kimwe tumeze neza cyane nta kibazo tukiri kumwe na Magazine Sport Class aho ushobora kujyuka gure ma training meza y'abapapa n'ay'abamama bitandukanye Ibiciro ni byiza ibiciro birakubereye ukavana imyenda myiza cyane ushobora kuzana gusanga nk'umupapa asangira imyenda n'umudamu we ugasanga nyine ntago bibabereye hari imyenda agenewe abadamu ngo ngo nacunza avuye hano ngo nkicokamo ati ngo karambereye bahaye nawo kakubereye bacunze papa Sony yagi kakina gabe tugafatuga kambara kandi ntibigukwira biragusaba kuzirika Biringiri ryo ngo nta numushumi yasize. Ngo nta mushumi yizo kandi aba mama hari imyenda muri Magazine Sport Class yabo yabugenewe. Yabo neza cyane hari. Pira gatimo kibuga asigaye minota 3 tukaje minota y'inyongera. Nikola Nkulu cyangwa irangira imbere zamu. Attention contre attaque à Misiri Sasa. Twende cas le kura passe ara kwa Ramadan Fobi. Airtel. Umuyoboro wa telefone zigezweho. Versa Abubakari!